hari imyumvire mibi dufite muri politiki mu gihugu cyacu, twumva ko umuntu mutavuga rumwe uhita umufata nk'umwanzi, uko afite umufata turarandwanya umuntu muri kumwe mu gihugu, akaba icyakora ari ukuvuga ati ibintu bikwiriye guhinduka. Ntabwo byari bikwiriye ko umuntu umva ko ikintu ukwiriye ari ukubimushyira muri gereza. Donko ndizere ko mu myaka iri imbere navuga nti duhere kuri bariya, ntazagira undi muntu nyarwanda wongera gufungwa. Mademoiselle Karine, uhuye muri uyu mwanya na Perezida Kagame uvuga ko yagize uruhare mwinshi mu kujya papa wanyu, wamusaba iki? Namusaba kureka papa wanjye agataha, namusaba kuha amahoro abanyarwanda, namusaba kuha espace y'abandi bantu mu Rwanda, kuko arabizi neza ko atari we wenyine ubishobora. Birambabaza iyo mbona abanyarwanda ku mbuga nkoranyambaga Twitter, Facebook barimo bavugiriza induru abanyarwanda bene wabo, babiba urwango, babiba amacakubiri. Birambabaza cyane. Nubwo ariko imfungwa za politiki, umunsi ndagira ngo profite nsabe mvugire imfungwa zose zifunzwe mu Rwanda, zisabire ko bareka zikongera zigafungwa, zigasurwa, imiryango yabo ikabasura kugira ngo ushobore kubafasha kuko babayeho nabi. RPF ntigomba kuzizwa yuko itekereza uko itekereza. Yego. Cyo ni icya mbere. Bakemera yuko nabo n'abo bandi nabo bafite uburenganzira bwo gutekereza uko batekereza. Ni icyo ngicyo kigomba guhinduka. Mbega ibyo ushaka yuko bikorwa mu ijuru aba ari nako bikorwa hano no munsi. Habiya ni igisebo cyane icyo natanga hose kini natanga cy'igitekerezo cyangwa cy'ubutumwa, ni uko Leta y'u Rwanda ikomeza guseba, natwe iradusebya kandi nk'abanyarwanda. Ntabwo umuntu yishimira kumva ko aturuka mu gihugu gikora bene biriya. Ntabwo umuntu yishimira kuvuga ko atataha mu gihugu cye. Niba gufata umwana wo muri 89 ukamuzana n'amateka y'imyaka 59, ibintu byabaye imyaka 30 mbere yavuga uko abihuza nabyo, ukumva nta kintu afite nk'uburenganzira, ni ikibazo cyerekana sosiyete yacu ko irwaye bikomeye. Nuko niba ari ikintu cyambabaje uyu munsi mbona umwanya wo kwivuga, niho bwa mbere ngiye kubivuga, ubutegetsi bwa FPR bufate ko bwareshuwe, bitwa reconciliation. Nuko ntacyo bwamiriye abanyarwanda kubavura ibikomere bari bafite.